Isuku Murugo Magazine. Niba uri mushya hano tuguhaye ikaze, nge nibahizi umutesi video. Niba utarakora subscribe, yikore nonaha kugira ngo tugumane ku Umubyeyi Magazine. Muri aka kanya rero tugiye kurebera hamwe uburyo wakongerera ubwiza salon yawe. Salon yawe muri rusange. Salon ibirimo intebe, ibirimo ameza, ibirimo imisego, ibirimo utuntu twinshi bitewe n'uko umuntu akunda gutegura. Rero impamvu ngiye nabitekereje guhindura ubwiza salon yanjye ndetse no kubwongera ubwiza nuko hari utuntu twinshi numvaga nshaka guhindura. Nuko nabyutse ngasanga umukobwa wo mu rugo imisego yari iriho yayihinduye yagiye kuyimesa, nari kubanza nkabereka uko byari bimeze ako nta kibazo. Abagiye bakurikirana video zatambutse muragenda mubona uko imisego ya mbere yari irimo yari imeze. Twihuse rero imisego nahisemo kwihindura, mbese nk'uko tuzi ko tugira imyenda myinshi, tugira imyenda yo kwambara itandukanye, ni nako n'intebe zacu zigomba kugira imyenda itandukanye bitewe n'amabara zifite, bitewe na design zifite, mbese ukagenda uzongerera ubwiza aho kugira ngo tugume dufite bya bintu by'akamenyero bisanzwe. Nuvuge ngo mfite imisego y'umutuku, y'umukara, y'umuhondo gusa, mbese ugomba guhindura bitewe n'uko ubyumva, bitewe n'uko ubishaka, kandi ugahindura ikintu ushaka kukigira cyiza kurushaho uko cyari kimeze. Ni muri urwo rwego rero nanjye natekereje ndavuga nti okay, ngiye kongera ubwiza intebe zanjye, salon yanjye, reka nereke abakunzi b'Umubyeyi Magazine. Gutyo nabo birabafasha. Hari igihe usanga umuntu adafite igitekerezo cy'ukuntu yakora ikintu, ariko iyi video rero wayibona ukavuga uti okay, ndabona nanjye nabigenza gutya, nabigenza gutya. Ukuntu rero byatangiye, amatapi nari mfite yo muri salon yari mato, nyine ugasanga ahise ahura neza wenda n'ameza, ariko ukabona hasigaye akanya hahandi umuntu aba akandagira, hahandi umuntu mbese ukabona hari akanya hagati y'itapi n'intebe. Ndabipanga ndavuga nti rero reka nteganye ukuntu nzagura itapi nini, intebe zizajya zijyaho n'ameza, ntihasigare umwanya hahandi umuntu akandagira. Na turiya dutoya nta kibazo dutwaye, ariko nibura ndavuga nti reka mpindure ngire itapi nini, ibintu byose bikwirwaho, hanyuma rero na gatoya nta kibazo nzajya mpindura. Nuko itapi rero ndayishaka, ndagenda ndayireba nkurikije amabara mfite mu nzu, yaba ari amabara y'intebe cyangwa se ameza na rido, gutyo nsanga hari amabara atandukanye irimo kandi nziza, umva kasa neza, karyoshye, mbese kugakandagiraho ku buryo ibirenge nyine uba wumva bimeze neza biri gukandagiraho. Rero nk'uko mubibona ni kinini kandi gifite n'amabara atandukanye, harimo amabara ajyanye n'intebe, harimo amabara ajyanye n'imisego, harimo amabara ajyanye na rido, harimo mbese utubara twiza ubona ntabwo ari akajagari. Ikindi cyashimishije kuri tapi ni uko ukuri umuri rukubitaho birahinduka, hari aho ubona kabaye shokora, noneho ahandi ukabona imeze nk'aho ari jone ukuntu idakabije, mbese ukabona ntabwo uyimenyera, ntabwo uvuga ngo ni shokora gusa, oya, ukuri umuri rukubitaho birahinduka. Mbese yanshimishije ku buryo yanyongereye ibyishimo byo kumva nishimiye kuba ndi mu rugo. Hanyuma ikindi nahinduye ni udusego. Udusego natwo nahinduye, mfata udusego tw'imisego minini n'udusego dutoya, mbese ndahindura kugira ngo nyine nzajya nshobora guhindura, ntibijye bihora ari ya bisego imwe, ntibijye bihora ari ya mabara amwe. Hanyuma rero ni utwenda nashatse ndahindura, ariko udusego tw'imbere two nta kibazo. Nawe rero ushobora kuba ufite udusego dutandukanye twa tundi tw'imbere, ariko udafite wenda utwenda tw'inyuma twinshi, nta kintu bitwaye guhindura. Ukajya ureba ibara rijyanye n'irindi, ukajya ureba wenda ibara ukunze, mbese
wowe ukaba uti uyu munsi ndashaka guhindura ndashaka guhindura ese kambabazi ubundi imisego yo mu ntebe muyikorera isuku ryari muyimesa ryari ni imwe mu cyumweru ni rimwe mu kwezi ese ni igihe yanduye mbese mu bikora ryari duha n'ibitekerezo kugira ngo turusheho kugira iwacu hasa neza turusheho kugira iwacu hari isuku hanyuma rero udusego natwo naduhinduye yego nta kindi kintu utundi dusego nta dusego nari mfite tw'amabara atandukanye harimo agatuku harimo agakara harimo akabeje two natugumishijemo kuko nabonaga nta kintu bitwaye ku mabara nabonaga nta kintu byangiza hanyuma rero ikindi nahise ntengura no ku meza ameza nashyizeho uyu mutako uriho akanuza akarabo ndetse n'utubuji n'agasahani mbese n'akandi kantu ko kubiterekaho nkabitegura neza murabona ko nabyo biryoheye ijisho biratuma hari ikintu kiyongera mu nzu cy'ubwiza yego rero maze kubitegura mu rugo bahise bambaza bose biraguma hano ni ibyacu byahise binyereka yuko nakoze ikintu cyiza kishimishije ku buryo buri wese yumva yakigumana rero duharanire kongera ibyishimo by'abantu bo mu rugo ndetse natwe bumve ko nyine ikintu cyiza kigomba kuba kiri mu rugo rwabo kigomba kuba mbese bari kumwe nacyo kuko bituma umuntu yishimira kuguma mu rugo umuntu yishimira gutaha kugira ngo ajye mu rugo mbese utuntu twinshi dutandukanye rero ameza yo muri salon nayo ntabwo ameza yo muri salon manje ntabwo nayibagiwe hari uduteborana mfite hari benshi bagiye batumbaza ni kanini ku myanya itandatu ku ntebe ku meza y'imyanya itandatu kajyaho ndetse no ku myanya umunani naho kajyaho ni kanini ni karekare ubona ko ari karekare hanyuma akandi gateborana nako ngaka murabona ko ari keza nako ni kanini ku myanya umunani ku meza y'imyanya umunani kajyaho ndetse n'imyanya itandatu urabona ko ari twiza rero ameza yacu rero yo ku meza nayo aba akwiriye gusa neza aba akwiriye kuba afite isuku aba akwiriye mbese kuba agaragara neza hanyuma rero abadukenera tuno duteborona bambwira ndashyiraho nimero hanyuma rero abazadukenera bazaze badufate bahamagare ziriya nimero hanyuma tubagereho ngayo nguko rero duharanire kubaho neza ndetse no kugira ejo hazaza hacu heza twongerera ubwiza inzu zacu twongerera ubwiza salon zacu twongerera ubwiza igishoboka cyose dufite mu rugo niba nta bushobozi niba nta gitekerezo ufite ndizera ko wageze ahantu heza ku Umubyeyi Magazine azagufasha kugira ngo ushobore kubitegura ushobore kugira igitekerezo hanyuma niba nta bushobozi ufite ariko uba ufite igitekerezo cy'ikintu wakora rero ku Umubyeyi Magazine muzasanga ibintu byinshi cyane bituma murushaho kubaho neza ndetse no kugira ejo hazaza hanyu heza murakoze cyane abatarakora subscribe muyikore mukore like mukore share hanyuma tugumane ku Umubyeyi Magazine murakoze cyane naho utaha bye.